ndabasuje kae nongeye kubaha ikaze nitwa na Cretin Hirushwa ni kwibendera TV ninjiye muri studio rero birumvikana tugiye kugaruka ku mpinduka ziri kuvugwa mu ruhande rw'igisirikare cy'u Rwanda RDF impinduka mu gihe ngenderwaho gisabwa ngo ba ofisiye b'ingabo z'u Rwanda RDF bazamurwe mu mapeti nizo tugiye kurebera hamwe mu itangazo yamaze kujya hagaragara ni kaze rero kwibendera TV mbibutsa gukora like share na subscribe kuri channel yacu ibendera TV kanshimira namwe mwamaze kugenda mubikora ubujyo mu mugenda amubana natwe kwa 12 mata mu mwaka wa 2024 hasohotse iteka ya president numero 049/01 ryo kuwa 12 z'ukwezi kwa 4 mu mwaka wa 2024 rihindura iteka ya president numero 044/01 ryo kuwa 14 z'ukwezi kwa 2 mu mwaka wa 2024 rishyiraho statut yihariye y'ingabo z'u Rwanda RDF iteka rishya rihindura zimwe mu ngingo zitandukanye zijyanye na stati ya RDF zabaga mu myaka ine ishize no kuvuga mu mwaka 2020 ingingo yerekeye igihe ngenderwaho gisabwa ngo ba ofisiye ba RDF bazamurwe mu ntera iri mu zahindutse iyi ngingo yahindutse gute reka byose tuze tubibagezeho ariko reka mbanze mbibutse cyangwa se tubanze turebere hamwe uko busanzwe byajyaga bigenda mu busanzwe kugira ngo ofisiye wa RDF azamurwe mu ntera cyangwa mu mapeti hashingirwaga ku bintu bitandukanye birimo ubushobozi bwo gukora inshingano zisumbuye hashingiwe kuri raporo y'isuzuma bushobozi imyaka imyanya ihari amahugurwa ya gisirikare yakoze gutsinda ikizamini gituma azamurwa mu ntera iyo ari ngombwa ndetse no gutsinda ikizamini cy'imyitozo ngororangingo izi ngingo kandi ni nazo zirebwa ku basirikare bo mu rwego rwa basuzofisiye mu gihe kubo mu cyiciro cy'abato hiyongerwaho kuba byibuze amaze imyaka itatu mu gisirikare kugira ngo atangire kuzamurwa mu mapeti mu busanzwe byasabaga nibura umwaka umwe kugira ngo umusirikare ave ku ipeti rya suriyetona agiye kujya riyetona mu gihe ari imyaka ine kugira ngo ave kujya riyetona agiye kujya kapiteni ufite ipeti rya kapiteni we byamusabaga imyaka itanu kugira ngo abe majoro nawe bikamusaba imyaka ine kugira ngo abe liyetona koroneri wagombaga kumara imyaka ine kugira ngo abe yaba koroneri kugira ngo umusirikare wa RDF abe generali de brigade avuye kuri koroneri byamusabaga imyaka itanu nawe kandi bikamusaba imyaka itatu kugira ngo abe generali majoro imyaka itatu kandi niyo nicyo gihe cyari giteganyijwe kugira ngo umusirikare ave ku ipeti rya generali majoro ajye ku ipeti rya liyetona generali nawe agasabwa imyaka itatu kugira ngo abe generali w'inyenyeri enye no kuvuga generali furu iripeti tunabibutsa ko ariyo peti rikomeye cyane mu gisirikare cy'u Rwanda bivuze ko buri musirikare wese mu ngabo z'u Rwanda abaharanira kugira kuri iripeti mu mpinduka zigaragara mu iteka rishya nuko ubu musirikare ufite ipeti rya suriyetona bimusaba amezi atandatu gusa kugira ngo ajye kujya riyetona uyu we nk'ibisanzwe bikaba bimusaba imyaka ine kugira ngo agere ku rwego rwa kapiteni ufite ipeti rya kapiteni bizajya bimusaba imyaka ine kugira ngo abe majoro nawe bikamusaba imyaka itatu kugira ngo abe liyetona koroneri uyu kandi agomba kumara imyaka itatu kugira ngo nawe abe yaba koroneri abakoroneri byatwaraga imyaka itatu kugira ngo babe ba generali de brigade bo nk'ibisanzwe
bizajya bibasaba imyaka itatu kugira ngo babe ba generali majoro. Aba generali b'inyenyeri ebyiri bo bizajya bibasaba imyaka itatu kugira ngo babe ba lieutenant generali nkuko byari ibisanzwe, nabo bibasabe indi inkayo kugira ngo babe ba generali buzuye. Iteka rya perezida icyakora riteganya ko perezida wa Repubulika akaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda RDF ashobora kuzamura ku ipeti ryisumbuye ofisiye igihe cyari cyo cyose, cyangwa akamuzamura ku ipeti ryisumbuye igihe agiye mu kiruhuko cy'izabukuru. Ibi rero bikaba byagiye bishimisha bamwe mu ngabo z'u Rwanda hirya no hino nyuma y'iri teka rya amaze kujya ahagaragara rigenda rigaragaza imbonerahamwe y'imyaka aba asirikare bazamurwa mu mapeti bitewe cyangwa se ugereranyije n'uko byari ibisanzwe. Akaba rero hakomeje kugenda ari inkuru nziza cyane, ibi kandi bikaba bikomeza kugenda bitera akanyamuneza abasirikare ebo mu ngabo z'u Rwanda, aho bagiye kuzajya bazamurirwa amapeti bitagombye gusaba imyaka myinshi, dore ko hari nabo byagoraga ndetse abandi bikabaca intege bitewe n'uko iyi myaka ari myinshi. Ubu rero bakaba bagiye babyishimira cyane binyuze hirya no hino mu butumwa butandukanye, yaba hagati yabo ndetse na hagati yabo n'inshuti zabo, bagenda batangaza ko iyi myaka kuba hari aho yagiye igabanywa ari ibintu byiza cyane, bikaba bivuze ko bagiye kuzajya bazamurwa mu ntera no mu mapeti vuba, ibintu bigiye kubatera akanyamuneza. Reka rero tubashimire cyane n'ubundi mu musanzu batanga mu kurinda umutekano w'igihugu, nako kandi abagenda bazamurwa mu mapeti tuba tugenda atubaha a big up. Hanyuma inkuru y'uyu munsi tunayisoreza ahangaha tugenda tugana ku musozo, ariko dushimira mwe mubana natwe umunsi ku munsi ku Ibendera TV, turabashimira cyane kandi turabazirikana mu byo dukora kubera ko ari mwe dukorera. Reka rero tubifurize kugira ibihe byiza, mukomeze kugenda mugira ubuzima bwiza. Inkuru ku Ibendera TV na Kagaruka, nitwa na Kriti Ntirushwa, ndabashimiye.